Tubahaye ikaze aho tugiye kubazanira nanone ikibanza cyiza kinini gifite ubuso bugera kuri 600, kikaba gifite icyangombwa cyacyo cyihariye, ni iki ngiki muri kubona imbere yanyu ya kamera, cyiza rwose giteretse, kiri ahantu heza nk'uko muri kubibona, kiri ahantu heza, ni ahantu rwose hateretse kandi kikaba kiri hafi n'umuhanda. Ikibanza kikaba gishaka amafaranga make cyane, 3,500,000 hano mu mujyi wa Kigali, mu murenge wa Bumbogo. Dukomeje imbere gatoya, iki nicyo kibanza turi kugenda, ni ikibanza kinini ushobora kuza kugura ukacyubaka, ukazacyubaka mu buryo bukoroheye kuko hano haracyari mu buhinzi. Dore imbere gato rwose ni mu muhanda, tubereke umuhanda, ziba ari diru za makeya tuba tubazaniye kugira ngo buri muntu wese ajye yisanga mu mari dutanga. Murabona ko uyu ari umuhanda, nta minota dukoresheje tuhagera, ntayo rwose. Ikibanza cyo ngiki hepfo, ni iki ngiki hepfo, murabona ko kiri hafi n'umuhanda neza. Iki ni ikibanza rwose kidakwiye kugucika, tukubwira ko tugenda tugufitiye n'amazu aciriritse nk'iyi ngiyi iri ku muhanda neza, iri muri pariseri nubwo ari ntoya, ihagaze 3,500,000 nayo. Ushobora kuza uyazanye iyi nzu ukaba wayitsindira. Ni ahantu hari kuboneka imari za makeya, nk'uko mubibona ni ahantu heza ku muhanda, ushobora kuza ukahakura imari ya makeya. Rero iyi ni inzu nayo iri ku isoko, mbese navuga ko ihana imbibi na cya kibanza. Uramutse uje ushobora kubihahira rimwe, ukagira bumwe ubuso bwenda kugera ku 1000 hano mu murenge wa Bumbogo, bitagusabye amafaranga menshi, bigusabye nka 8,000,000 gusa cyangwa 7. Ni ahantu rero ushobora kuza ugateranya ukareba ko wahagira ubutaka bugari uko mubibona. Murakoze rero, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.